hari ibanga tugendana Kigali ntabwo dukomanga arafunguye abakunzi ba Kigali magana ngwino hano muroki tayari byiza cyane yakamwana namubonye na Keza namubonye Dani barimo baratera sitore kunzi ba Kigali twagiye tayari subscribe rekesha yakaba Keza wa yaka aduciye amazi yakaba Keza wa yaka yakaba Keza wa yaka nese bavuye yakaba Keza wa yaka yakaba Keza wa yaka muje kugira mute mwebwe zino saa sheri nuri kureba impamvu ngiye buriya muri guma mu rugo nari nimere neza kwa Shadiba urongera bisubiriye kandi urongera bisubiyemo oya ariko nari mfite icyumba cyanjye nago naragana mu cyumba kimwe na Shadiba kora sheri nturakare nago yamaye kukimara amafaranga nasahaye kamera nari mfite kwabonye turadufoto ariko mabizu nese wararakaye nigeze nkora kuri ku muzi nta kintu uzakora ngo ubone cyanda nyine byarambabaje pe kuko wagiye utanambwiye ngiye mba mvuga niba si nibagiye no kugenda ambwira ati ngiye kujya ahantu menye kugiye ariko njya kubona nkabona sheri ntabwo nkwanga nukuri kumana ntabwo nkwanga sheri byatewe na lockdown sheri we kugira akarari akana kuyita itagufatira iwawe shaka Keza mu byukuri nafite ikibazo cy'umwana wanjye ndi kubasakana kanjye burakameze gute ubusa nibwo kimwibuka bani wiki cyumweru cyose tari kumwe n'umugore utwite koko ngo bagire ngo ubu ntari burara ibindi ari kwikora ubu ntarara urashaka harara ndabishaka ndagufumbata rwose ndagufumbata mwese murundi ajya kugurira imyenda umugore wanjye koko umwana nuwe nuwa zishara amakuru ziyo nyine cyagiye kuganira hakurya yari byose ariko ngo namagambo y'abanyamakuru barakubeshya ariko nawe ugiye kubyemera we n'umugabo wawe shawaye mu mukino comment ariko mubiziranye mu muri jiji Keza ejo buri ko numvishe ngo murundi ngo yaragukubise ngo gutura hasi ngo ninda ngo yarigiye kuvamo ariko kumba nagusize hano muri uru rugo uva hano ukajya kwa murundi gushaka iki koko kandi wa mugore uzareke dutandukane turi bazima uzareke dutandukane ku neza aho kugira ngo ngiye nzajye kwicwa murundi anyice nangwa ngiye mwice dutandukana kubera iki kubera murundi se nose ajya kugura imyenda gute tugushimira ko amaze gufata umwanya wo kureba ibiganiro byacu bya buri munsi bya buri isaha murabizi buri saa moya tubagezaho ibiganiro byitandukanye mu nce tuba twagiye dukorera mu Kigali 250 fuko mwenye nitwa Cekacu Ishyaka Manage mugabo udakina n'abana ukina nababi aha duhagaze murahazi so bwa mbere ariko bakunzi ba Kigali 500 tukomeze tubashimire uburyo mwitanga mu kureba ibiganiro mwakana subscribe share ndetse na comment za buri munsi ariko abarundi mwese ndabasaba ko mubabarira mu Burundi ku kiganiro mwabonye cyatambutse kuri Kigali 500 burya uri umuntu wakosa ushaka gukora ikosa nta ntungane baho nta numwere kuri iyi si gusa mu mubabarire byararangiye nta kibazo of course tugiye kwa Keza wa yaka twaje icyo gukora niki twajemo uno munsi nukumena umuceri hasi kuri uyu munsi tugiye kwa Keza wa yaka tugiye mu rugo rwa yakamwana tumenye nimba arimo twagarutse gitumo gusa Keza namubwiye yuko hari kiganiro tugiye gukorana tukagikorera mu Kiyovu aza kumumagara tukajyayo ariko icyo ngiye gukora yaba mu nzu yaba muri toilette yaba muri douche ndashaka kumenya koko yaka abana na Keza inshuro zose twaramubuze cameraman genana nanjye icyo sabwa ni subscribe share ni comment uruteye kwiruka tuzaya tubaho kwiru cameraman ngo yariye akahunga kenshi no musiga karanze ibintu byo kwiruka ngo byamujabutse ariko ikindi bakunzi ba Kigali 500
tubashimire cyane mwe mwese mwakomeje gufata umwanya w'ibiganiro tugenda tubagezaho. Abantu bari muri Amerika, bari muri Brazil, abarundi mwese, Landry the promoter, shout up bro, shout up. Nizere ko umeze neza n'abakunzi ba Hilltop TV ndetse n'abakunzi ba Isaac TV mwese aho ngo i Burundi. N'umuvandimwe wanjye ukorera kuri Buja Hit Radio aho ngaho ndamusuhuje cyane. Bana muve hejuru n'amazi atabatorokira, mumanuke muze nari mu rwego rwo kubahiriza abana bacu bakiri batoya n'abatabashyira muri kamera. Nababwiye ndinjira mu byumba byose. Ikindi hari umuntu wambwa ati sya wabibonye neza ko Keza twite abanyamakuru noneho bagenzi banjye batangiye kungendaho ngo namwamba ubusa ngo nakoze kunda y'abandi. Hari ibanga tugenda na Kigali ntabwo dukomanga arafunguye. Abakunzi ba Kigali magana ngwino tayari byiza cyane yakamwana namubonye na Keza namubonye Dani barimo ratera store kunzi ba Kigali turi cyangwa bitari subscribe rekesha nako yakawa Keza wa yaka aduciye amazi yakawa Keza wa yaka yakawa Keza wa yaka nese bavuye yakawa Keza wa yaka yakawa Keza wa yaka muje kugira mutemwe mbwizi no saa mu kivuze so nakubwiye ko duhahurira ngire mu nzu gukora ikimanuka hamwe manuka winjira mu nzu gushaka ko tuficana hanze Ushema mu kugira yoba mubese mise kuza kutuganiriza ni bibi Mana shimgo Keza Mana shimgo Keza tarwanye nabyo mwana yakamwana ndengami ariko se ubu muteye muturutse nagusanze no munsi sheri niwo bahamagaye nagusanze no munsi ariko izi televiziyo zihora mu rugo rwanjye mwamuje gushaka iki wanjye kandi narakubitira umunyamakuru nagusanze none Keza urandokotse urandokotse gute urandokotse yo namusanga no munsi muri douche muri toilette mu cyumba hano sheri nuri kureba impamvu ngiye buriya muri guma mu rugo nayo nimere neza kwa Shadiba urongera bisubiriye kandi urongera bisubiyemo oya ariko nari mfite icyumba cyanjye nago naragana mu cyumba kimwe na Shadiba ubanaga na Shadiba muri guma mu rugo muri lockdown nari ndi kumwe na Shadiba muri ngo guma mu rugo rumeze neza amatako arayasonyora cyangwa Shadiba we ariko wowe nubwo uri umunyamakuru wowe Shadiba yagukisinga weho biragoye cyakora sheri nturakare ntago yamaye kukimara amafaranga nasahaye kamera nari mfite kwabonye turadufoto ariko mabizu nose wararakaye nigeze nkora kuri ku muzigo nta kintu uzakora ngo ubone cyanda nyine byarambabaje pe kuko wagiye utanambwiye ngiye mba mvuga niba si nibagiye no kugenda ambwira ati ngiye kujya ahantu menye kugiye ariko njya kubona nkabona sheri ntago nkwanga nukuri kumana ntago nkwanga sheri byatewe na lockdown sheri we kugira akarari lockdown kujita itagufatira iwawe iteke gusangira ku bagore ariko sheri buriya lockdown imfateye hano koko buri cyumweru cyose cyarangira ndi gukora karakazi urabona nava nk'umwuka koko banagiye no kuruhuka ariko nk'ubu nagarutse bundi mwagatege urabona nari kunywa igikoma inzoga nari naraziretse ndi kwinywera igikoma cyakora uswara igiye kumara karabinanira nyine mba numva ndakaye ariko kubera ukuntu nyine amagambo bambwira nkumva biranansekeje kandi mba n'izina ry'Imana n'inzoga nazivuye muno nsigaye nk'igikoma ahubwo ushake baje batubanjira hano litiro ebyiri ushyire mu gikoma sha uzi igikoma cya kawunga kiri mu inshyushyu sha ndakubwiye ndaza kubyibuha kandi nawe sha ndakubwiye buno rirabibuna panza numara kubyara
teremusi zo ebyiri yawe y'igikoma n'iyanjye. teremusi zo wari wazigura ubundi ikintu wari wagura na kimwe cy'umwana ni igiki? Ndazigura ahubwo teremusi nizo ndahera ko ndahera ku yanjye n'iyawe n'umwana ko iyanjye nzanyinywa njyenyine sikuntu nsigaye nkunda igikoma. urabona nangiye kuzana amajigo se yakugabiraga igikoma. none se yaka urabona nari nangiye kubyimbara yabaye inzobe kubera igikoma. urasa neza ni ukuri. Masaro ubu Shadibu nakweretse ibanga. Wowe ndagura agafuka ka kawunga tugashyirana cy'igikoma gusa. Ubundi tujye turya ibirayi nimugoroba saa 6 mu gitondo igikoma kikaba gihe. Kuzingira umupira gutya. Ni umugore n'umugabo ni Keza na Yaka mwana of course superstar. Kiboko zararara bizingira. Muramuhakea murasaba komanteri subscribe like share ndetse igikoma urabona birahita bicamo. So Yaka ari ikintu mubwiye. Ngo sheringa ubusengiye guma mu rugo nkimfatira mu rugo ngo kakaze ngo buri munsi none se yavuye waba atari byo bimuzanye. Oya no kuvuga ngo watinyise gutera ka ari wowe kaburigiye. Urabona ngenda kubwiye ngo iyo umuntu afashe kapoze ukamara nk'iminsi 3-4 utagera mu rugo ugaruka abantu ufite agatege ugatera akabariro fresh kabisa ufite akabaraga nawe ukunda gutera akabariro buri munsi nibwo usanga usigaye ukora kakandi bita kabukoko k'iminota 3 k'amasegonda bakita kabipi ono kubipi. Ibigaragara wenda Keza agira umutima mwiza nagara umwana mubi ariko Shadi bafite ikibero kirenze cya Keza. Ese hari awaruri ntabwo wajya gukora buri gihe. Yambwiye ngo yaragikarabye ngira ibinsubiriremo. Oya Shadi bobyo namwe mwabonye amavideo wabonye uburyo naye ndi gukaraba amataye ndi gukaraba amatakosha. Shadi we ni wewe koko bana we shana ramukarabye ndavuga ati genda yakuriye akamwana ukaraba umusitari umeze kuri hamwe umusitari ukaraba umusitari queen wa mbere mu Rwanda. Madame ati kuva yaragiye ku musitari mugenzi kandi umukobwa umusitari uzwi nta kibazo ikintu kajya kuri Zambo aho yarakuye. Oya ariko nta nubwo Shadibu urabona ni Siri Queen wa mbere yubatse izina mu Rwanda hose ni Siri Queen wa mbere izina araryushahidi arakurusha hit. Oya ariko urabona gesikizo ya mupost ako bakobwa ariko Shadibu ngewe Shadibu arankunda nanjye ndamukunda uretse ko mfite madamu wanjye dukundana nk'abasitari gusa basanzwe. Cyo kuri Shadibu nicyo utazamwibagirirwaho. Shadibu ni bizu kakisi bizu rwose ibintu ntabwo akora muri covid wari uri nyine. Oya wabonye no muri interview ariko sinzi niba arakurikiranye interview kuko nyimara gukora ku mataye yaravuze ati have nukora imbere udakora ku muzigo imbere ho wapi. Nandi ndavuga ati mabuja ntago nkora aho rwase ariko antuka vraiment na seperi penza kabisa. Yaka mwana Shadibu na mabuja wawe Asiya umutoni ninde muntu renzoni. Oya turetse ibintu byo kubeshya n'ibintu bya makiyaje abuza amahitamo vugisha kuri ndabizi ko n'abana mbo bose ni beza ariko ikintu Asiya arusha Shadibu Asiya murusha Gwede mabuja murusha ibuno amurusha Gwede hacyamu nta kibuno agira se. Shadibu aragifite ariko ni kuvuga ko Asiya murusha Gwede amurusha ikibuno ariko abonye Mucomante Aline nawe afite Gwede none iyo yambaye koboyi ura Mucomante Aline sha nande $100 sha mani zamu umugisha nanasubira Texas Mucomante Aline antuka vraiment coup de chapeau avoir respect mama. Ni nyina w'abana babiri urani nyina w'abana babiri bana be bari Kansas Texas. Okay ikintu Shadibu arushwa na Asiya mutoni ni ikibuno gusa ibindi byose Asiya ni inkoko. Oya Asiya ntabwo ari inkoko. Oya ngiye nkungura amurusha Gwede cyo kintu cya mbere amurusha
Okay. So Keza, iyo wumva ibintu nk'ibi ngibi umugabo wawe abirata muri ruhande wumva iki umutima wawe? Oya ntuvuge oya apana gushaka kureranya na madame kuvuga ibyo bintu ngomba ndi kubirata imbere ya madame none se mvuze yuko Shadiba arusha umugore wanjye ikibuno Barasa kavuga ajya bamurusha n'ibindi birenze. ahubwo Keza niwe wa mbere kuko niwe mwiza kuri njyewe niwe natoranyije because she is mine niwe wanjye naho bariya nabo ku ruhande nabo guhurira mu kazi gusa naho uyu nguyu niwe mwiza wanjye kuri bose uyu niwe mwiza waba uri mwiza gute waba usa na Bikira Mariya uyu niwe mwiza kuri njye kuko niwe tubana just finish nuko nyine ikintu iyo ari kuvuga gutyo abona abivuga yirekuye pe nyine abona ko nta n'ikibazo byanantera abona ko ari ibintu byumvikana nanjye namaze kumenyera ko niba iyo yakoze ikintu ntagamisha nyine ariko ikibazo nyine ntago abimbwira hakiri kare nyine abimbwira byarangiye urabona ko ibintu byose ari kuvuga nibyo yakoze kandi koko byarabaye ngo yakarabye amatako yarayakarabye koko gukoza intoki ku kibero cya Shadiba ubwo byarakubabaje koko utambabaza se wari wabuze ikindi ukoraho nose twigeze turyamana koko ndabizi se ntabyo nzi weda byarabaye amaze igihe kitari hano kuva kiriya gihe Shadiba bahura twari turi muri guma mu rugo muri lockdown ubwo iminsi 17 atari hano usuye hafi ukwezi umugore wanjye nari impamvu nje hano gutya yakareka banye gusobanurira nari namusabye ko tuzakorana ikiganiro muri kumwe mu Kiyovu urumva tambwa ati sheri tumaje kuri tuma turitunganya turaje nanjye nk'umutananirwa nise niruka rero nza hano kugira ngo bavumburire hano Keza mu by'ukuri nafite ikibazo cy'umwana wanjye ndi kubasakana kanjye burakameze gusa ni guke mwibuka bani wiki cyumweru cyose tari kumwe n'umugore utwite koko ngo bagire ngo ubu ntari burara ibi nari kwikora ubu ntarara ndabishaka ndagufumbata rwose ndagufumbata mana kumbuye kuri yakamuri mu buriri warukumbuye iki cyane kuri yakamu ikintu cyose umugore yakumbura ku mugabo we narengi kumbuye yaka kumbuye iki ku mugore wawe ngewe se Keza nari mukumbuye nkumbuye n'umwana wanjye nubwo akiri mu nda y'isi nako mu nda y'umuntu ariko numva ko Keza nanjye nari mukumbuye rwose urabona igihe twari tumaze tutabonana naho izindi serivisi ashinzwe waraza kunsavinga ibyo ntabwo ari ngombwa ko tubibwira abanyamakuru serivisi zagomba kunsavinga arazizi ukinjira hano mu rugo uje kuri madamu wawe wahaje ryari wakira ute umugore yanyakiye neza ahubwo narinzi ngo arankubita umuhini nk'abagore basigaye bica abagabo akora abanyanyakiye neza niba ari urukumbuzi koko aratumvise ngo akaze igitsina cy'umugabo aramwumvise ejo bundi uriya mugore azahanwe ariko bariya ngo yarindaye ariko nibyo mba mvuga ni nk'ibyo njye nkubwira ni umunsi nanjye bankase simwoka byara dore umunsi bagukase ntuzagaruka uzikomereze usubire igicumbi ntuse waba ukora icyo ntacyo ngo nibayikate ngo nzakomereze uzajya igicumbi uzikomereze igicumbi mwese ubwo waza amaraso ari kuva kwa data bukwe harya kwa mabukwe kwa nyoko bukwe kwa mabukwe umva Keza cyakora nanjye ni ukuri kw'Imana nzi ko nta kintu kiriho ntabwo nakurirwa ngaruka wambwa n'isugura nje gukora iki nakomereza waje ryari uno munsi turi kwa kangaira ibu siri kuwa kane ubu tuvugana nyine musanze hano nyine hari abandi banyamakuru bavuye twari turi gukora mitambo nahingutse hariya ariko abantu kumamagara amuca kuri telefone ndambwira ndi mu rugo ngo binahitaza ubu nyine ubu hashize nk'isaha aje okay ngewe ni ukuvuga ngo nari maze hafi icyumweru n'iminsi icyumweru kimwe sheri
shushube ariko ntugire ikibazo byo kuvuga ngo nta myenda y'umwana ibibazo ngo naguze po gusa nose naguze po kugira ngo nyenye ngo yaguze po gusa naguze po kugira ngo nyenye nyitumamo yibike umwana natangira ubyumwicaza. Oya bundi dore ikintu mbashaka ije bundi yamaga kuri telefone ngo amuhaye aya mafaranga amadolari 100 ngiye bitewe n'ibibazo dufite mu rugo wenda ntago dufite ibibazo by'inzara ariko nyine muri iyi minsi amafaranga ni ikintu utapfusha ubuswa yiboneye ngiye sambwira amafaranga yabike cyangwa se basu yanyoherereze mbe nyabitse tuzavundisha nibafungura tuguremo ibikoresho byo kuko nta kintu nakubwiza kuri ko ubu myenda se ningahe ijundi yamaye 40,000 mirongo wagera mu mujyi ukagura imyenda y'umwana ingahe kandi imyenda y'abana yarahenze pe akaba yibutse nyine niyo myenda kikwiye kugwa akayakohereza nyine yaragerageje ariko ntago ari gukora ibi ntago nta na kimwe nta base ari heze ni wowe mfite amafaranga kuri konti mama sheri nukuri kwimana ubu nafunguje konti mfite amafaranga kuri konti nushaka uze tugende wambare neza wimakiye fresh urumva dufate taxi voiture hano zirare dufate tuno twayego harya ni twayego yego moto urumva tugende ufata amafaranga nushaka tunyure mu soko kubivuga arabivuga ariko kubikora hari n'indi myenda murundi yaguze arongeraho bize bituwe kunyisha murundi yakoze iki nta myenda murundi yaguze se iki arabeshya nta myenda yigize agura we kuvugira umunwa muremure murundi yaguze imyenda ryari ajya kuyigura mwarajyanye amakuru turayafite nta myenda murundi yaguze kamera za Kigali 250 oya uretse guhaguruka imyenda ihari ni imyenda uzi amafaranga wampaye tukajya mu mujyi tukagura tukenda dukewe turaho murundi se murundi ramuroka bana nta muntu afite amafaranga yo kugura imyenda y'umwana murundi no munsi rati mwese murundi ajya kugurira imyenda umugore wanjye koko umwana nuwa zishara amakuru ziyo nyine cyagiye kuganira hakurya yari byose ariko ngo n'amagambo y'abanyamakuru barakubeshya ariko nawe ugiye kubyemera we n'umugabo wawe shawaye mu mutino comment ariko mubiziranye no muri jiji keza ejo buri ko numvishe ngo murundi ngo yaragukubise ngo gutura hasi ngo ninda ngo yarigiye kuvamo ariko kumba nagusize hano muri uru rugo uva hano ukajya kwa murundi gushaka iki koko kandi wa mugore uzareke dutandukane turi bazima uzareke dutandukane ku neza aho kugira ngo ngiye nzajye kwicwa murundi anyice nangwa ngiye mwice dutandukana kubera iki kwera murundi se nose ajya kugura imyenda gute nta myenda yigize agura cyakora niba nakuguriye imyenda ndayitwika nta myenda yaguze barabeshya ariko gusa nawe wisubyemera iyi nzu ndayisaka murundi ndayitwika nta myenda murundi yigize gusa n'urwo rarwana n'iki washyushye wavu ariko wowe wa munyamakuru ubaje gukora interview hano uba waje gufata ibiganiro nangwa uba waje gusenya urugo rw'abantu ukunda guteranya nk'umurundi umuzanye gute turi kuganira twebwe kwa murundi nongere no kubizana hano ngenda byimenyere ngiye basa nagusobanura impamvu bamukubise oya ntago nshaka ko binsobanurira hano ndabyimenyere ngiye ku giti cyanjye ariko ko babivuga ukareba hasi kuzaneza ibibazo hano ngiye nta kibazo ariko ntago ari ibintu byatari byabaye nyine reka mbigusobanurire ariko nk'ubu iyo gutura hasi umwana wanjye akavamo ubwo ari kujya cyangwa gutura hasi nawe ugapfa wari uvuye ahangaha ugiye kwa murundi koko irangegera koko ujya ubona indushiki so ukagenda utanambwiye ukajya ahantu niyo mpamvu nawe uhita ufata icyemezo noneho ni kimwe kuri kimwe oya ntabwo ngiye mbikora kubera iyo mpamvu kuko njye nta nubwo nagiye nk'uko wagiye ngiye tuganire nyine dore ukuntu byagenze urabona murundi yaramamaga yarambwira nze tubonane sibyo rero tuganire ni ukuganira bisanzwe sibyo kandi nta kibazo ushaka ngo njye ngufungirana mu nzu y'imfungwa mfungirana se kubera iki uri kubatse manze ngusobanurira nzajya ntembera nawe ufata inzira ujye gutembera
reka maze ngusobanurire kandi uraza kubyumva. Njye nari ngiye ngo tuganire nk'abantu kuko ntabwo mba nshaka kubana n'abantu dufitanye ibibazo nkaho hari ikindi kintu cyabaye cyatari. Naragiye turaganira ariko byaje kurangira kuko nagendaga mvuga ngo ntabwo umwana ari uwe ashaka kunkubita. Urumva akajya agenda nsunika. Mubwire n'abanyarwanda muri rusange n'abarundi n'abagande n'abaki bose njyewe ntabwo ndi umugabo w'imbwa. Niba mpagurutse mu rugo ngiye kuganira n'abandi bagabo ngiye mu kabari runaka nawe ngufashe urugendo uragiye ngiye kujya nsiga nkuzirikiye mu nzu urumva ngufungirane mu cyumba noneho ngushyiremo n'akadobo uzajya unyaramo nushaka ukanyemo urumva ku buryo nese ubwo waba uri umugabo mu rugo koko ngende umuntu w'umugabo ukoze n'ihohoterwa rya kiremwa muntu umugore yo watansiye umufungirane ku buryo nafata urugendo agafata inzira akagenda agaki mu cyumba akadobo nangwa ibase wenda ngiye nzajya nza basinye isore ngiye nyijyane kuri toilette ariko noneho ugume hano muzirike ngewe umwereke ko byose bishoboka. Reka tubyoroshye ntabwo umwanzuro ari ukuvuga kumva kuko nanjye ndi umuntu mukuru ibyabaye nyine ninjye nabyitepe ariko nyine kubw'amahirwe nta kintu kibi cyavutsemo sibyo. Amakuru ntabwo nk'uko mba mbikubwiye nuko barangizanyije bategereje Imana yonyine izamenye ngo umwana no bararangizanyije. Numva ko nusubira ko ngo nasuye kwa Murundi nta kibazo cya Murundi uzamenye yuko munaniye ntabwo nzasubira kwa Murundi umva nta numbaze muri uzongera kumva gusa ubutumwa waha Murundi n'ubuye. Ngiye cyo nabwira Murundi umwana navuka ari uwe azaza mujyane ariko ansigira umugore rwose kuko umwana nubwo yapfa twazabyara undi njyaho kugira ngo umugore wanjye agire ikibazo wenda biramutse bibaye ngombwa ko umugore wanjye mubura umwana yabura ariko umugore wanjye agasigara tukazabyara undi bibaye nk'amahitamo ariko Murundi we nagira amahirwe agasanga umwana ari wazaza mutware nubwo yanamundekera ngiye nta mutima mubi ngira nanamurira nk'uwanjye sisa. So yakari cyo nshaka kubaza urimo uragaragara muri filime irimo irabica bigacika reka muvuge nubwo yanyemeye ariko ndamuvuze gafaranga urimo uragaragaramo cyane yihe mpamvu yatumye yisangamo se wabaraseze mu butumwa bugufi ese ureke mu butumwa bugufi kwa se n'iki irapime ngewe nkina muri filime iyo ari yo yose nta muntu wansinyishije kontara nta kontara mfitanye n'umuntu njyaho aho mbonye ikiraka ndagikora ngiye nkina filime nyinshi mbona muri filime nyinshi zigiye zitandukanye ngewe aho nkina hose gafaranga aranyishyura nk'uko n'ubutumwa bugufi banyishyura nk'uko no muri Gatarina kwa Siya banyishyura no mu isi ya none mujya mumbona kwa Njuga naho nk'uko nyishyura. Ahubwo icyo nabwira abanyarwanda hari indi filime ngiye gutangira ndimo nabo bita ba Metre Nzovu no mu baby w'icyuma cyane bita Wina muri Yeremiya. Iyo filime bayita Yeremiya film. So Yeremiya film rero ebana mu minsi iri imbere guhera ku wa mbere iyo filime muraza kuyinsangamo cyane ndi kumwe na Metre Nzovu turi kumwe no mu diaspora uwo mu diaspora he is from Australia. Gira ikintu uvuga kuri Kira kandi iyo filime nibiba ngombwa nzayikinanamo na madamu wanjye. Iyo filime bayita Yeremiya Movies ni umunyamerika ni umutipe wo mu Burayi aba muri Australia ariko umuntu uzayidirectinga aba hano mu Rwanda. Ni filime cyane tugiye gutangira Yeremiya Movie Yeremiya filime yaje. Gira icyo uvuga kuri Kiraman uburyo muzi n'imyitwarire muri filime inde Kiraman afande Kiraman. Okay, Kiraman Kiraman bana ni komanda Kiraman muri Gafaranga comedy akina ari afande nanjye nakinnye mu ndi umusirikare usanzwe. So Kiraman ni umukomanda mwiza nyine dukina ari komanda wacu yanactinga neza nka komanda nyine. So Keza muri no minsi uratwite ntabwo urimo uragaragara muri sinema nyarwanda habaye iki byagenze bite
ni imbaraga nkeya zihari cyangwa warabihagaritse? icyo kibazo wakibaza umugabo we. Impamvu utari kugaragara muri sinema nyarwanda ni uko atwite nyine. Urumva ntabwo umugore wanjye yajya gukina filime atwite, agomba kubanza akabyara, nkabanza nkamwondora neza, akagaruka muri mudo, akabanza akagarura agatege, ubundi agasubira muri sinema nyarwanda. Kuko dusanzwe tunakinana, mwaratubonye mu butumwa bugufi Rwanda Paparazzi TV. Twakoranye n'ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Na n'ubu namara kubyara umwana amaze kuba fresh, nukujya tugatangira tugakomeza, kuko ntabwo ari we mugore wa mbere waba ukinnye filime. Murabaza abagore benshi bafite abana bakinira filime n'abagabo babo bagakinana. Urumva nyine wenda uko gusobanura ni se, ariko nyine nimara nyine kwibaruka namajije kugarura akabaraga nakomeye, nibwo wenda navuga ko nzatangira nyine kujya mu bya filime. Kuko nyine gutyo ubona bashaka kunkinisha ntwite, noneho bikazasaba ko nzongera gukina n'ababyeyi kandi igihe cyo kubyara kitaragera. Urumva igihe kizero ni ukubanza nkabyara ngasubira ku murongo neza, ubundi wenda nkazongera gukina. Keza niki wahombye kuva watwita wenda mu bijyanye n'imyidagaduro? Ahantu hose hajya kugenda inshuti n'abawe n'abavandimwe, nabonye nawe ndo mu butumwa bugufi Mutoni nawe ngo atwite. Niki aba ariko giye bamwe nicyo abantu bose abakobwa bacu rwose mu butumwa bugufi bose bari kugenda babatera amapernalite, ariko ngewe narabikoze sha. ni wabanye umugore bisezerana ngiye kujya nicupa, siko abantu bansuzuguraga ngo menye. Toni atwite barabimbwiye ngo igeza we rero arabyara muri uku kwezi. ntacyo Tujye kumusura. hasi abakobwa bacu muri Paparazzi tugomba kujyayo, Tujye kumusura. tugomba kumusura shishime, ariko ushirira guhumeka neza. Akuraza kungura akasosiso, ndumva noneho nyirarikiye none. Urarikiye sosiso? Warese ngugura ikiro cy'inyama tukagikaranga? Nago sosiso n'inyama biratandukanye. Sosiso urashobora kuzikaranga, urashobora kwicara uraziteka indese. ntacyo ndazi gukaranga, ukuntu nzi guteka. Yaragiye muri guma mu rugo, yaragiye guma mu rugo yamufatiye iwabo mu cyaro, ariko ndazi gukarangira. Nuzi ko ngukarangira ibishyimbo sikagira ngo ni inyama uri kurya. Ebura gupiga ngiye nize hotararinge, nize hotararinge. Yigeze kunsetsa. Wize hotara? Inyi ni hotarine. Oya wize hotara? Nge ni hotarire hotarari. Uzi gupiga ngiye, burana gupigiye icyakura. Hotara. Hotarari. Keza ariko we kujya nseka mwana, nubwo nibagiye igifaransa ariko narize. Cyangwa ni hoteli? Hoteli. bareba mwe umuntu ukwambarira mu bukwe bamwita ngo iki? Iyo koze ubukwe. Parene. Parene se. Bakozi ba Kigali bagatana mwandike muri commentaire mutubwiye ni parene ni marene? Hari marene na parene. Marene bari iki? Marene abari ku ruhande rw'umugore, ku ruhande rw'umugabo ni parene. Niba ari parede, niba ari parede. Ari nkumbuye ya Kamwana superstar bamwita pare. Nagize ngo ni parede. Tukimara gukora ubukwe twagiye kwa Yago, aramubaza nyine ikintu cyabaye, atubaza ikintu cyabaye kidasanzwe mu bukwe. Ndi kuvuga aca mu ijambo ngo ya ngo dore agashya kabaye, ngo uzi ko ngo nambariye ngo na parene, ngo y'urujumbura, ngo yavuye ubujumbura ngo na parene. Niko wavuze nye nkuko parene y'ubujumbura, kandi ni para bari pare wawe. Abari pare gusa njye nibagirwa ngashyiraho pare, ntabwo nzashyiraho parede. Parede ntukabihuza n'igisirikare wagiyemo. Parede parede yaka muri no minsi ya covid twagiye tubona inshuti abavandimwe basunika kuri za momo, abandi b'abanyamahanga banga basoza ku maposta n'ibiki. Nde muntu wakuremeye izina ry'Imana muri lockdown. Ebana ba diaspora bana banyweye ibiganza ndagasha. Yene twakoze na interview kwa garambwira ebana goma mu rugo ngiye mu ndemere. Nta n'umuntu wereje n'igiceri cy'icumi. Cyakore bana Yago niwe wandemeye. Yago ebana yese mfunga gafuka kakawunga kabisa. Mfunga na kumuceri. Yankubise ibiceri ariko ntago yigeze ngurira ngo akawunga ngo umuceri. Yamaye ibiceri ndagenda ndirwariza. Yago nini gatumusuza cyane. Umuntu wandemeye muri lockdown. Nura mucomante ari nubwo yankubise $100 bakayanyiba. Ariko yari yandemeye kabisa. Niwe na Yago bantu babiri.
nibo bantu bandemeye muri iyi lockdown. Aba diaspora abandi bose arega, ariko burya abanyamerika nabo barakubitwa mani. Umuntu atanga icyo afite, mbese watanga icyo udafite. Hari n'abihara gusa ngo ejo nzakuremera, akaba yatuma bajya gufata n'amadeni kandi nawe nta kintu ariho. Ugategereza abantu ukamera nk'utegereje Yesu Kristo. Ipusi ku mbuga. Pusi ku mbuga kabisa. Dekati we n'injangwe n'ubu nta n'ikintu nanakwirirwa mubaza. Cyazi no kwirirwa postinga gusa. Dekate n'injangwe ni pusi nyayo ariko. Oya ntabwo mututse. Nese ngewe hari ikintu musabye. Ndishoboye Imana. Mutuka ngo n'injangwe. N'injangwe none se Dekate bisobanuye iki? Si injangwe se. Ugomba kuvuga kuko iki. None se Dekate what means cat ni pusi n'injangwe. None se siryo zina rye. Nese ubwo mututse iki? Nese ubwo niba wise kibwa tuzatugwamagara kibwa. Niba wise igipusi uri igipusi nyine. Murekera uramuzana gupaparaza. Niba wise mbe buri mbe. Paparazi. Yesu ndamutinya. Ngewe Dekate simutinya. Eba nashaka ntazongere no kumpostinga Dekate. Nubwo yantuka. Ni umusare ku giti cy'ibyo biramureba. Arapostinga akabona views ze, nta nyungu mbibonamo, nta n'icupa yari yama. Nkora kana gapostinga akabona views ziwe. Hari n'icupa yari yangure. Nose namutinya mu ikirangurube ngiye. Rekera. Shoya wira nasubora akajwe ni. Nyakuri yisi. Nasubora rimwe ntabwo nzapfa kabiri. Tujye dutandukanye itandukaniro ry'umushonji n'uwaguye sari, sibyo? Uri umukire, sibyo? Urimo urarya ibiryo ukabimenya. Kuba yamupostinga akabona izo views bambwa nta kanakira mari. Hari n'ijana yari yamuhasi kandi arinjiza ama views kuri. Reba utuboro twose nagiye nkora postinga urizarebe views ambonaho. Sa amafaranga bari kubona kuri channel yese. Nose yari avuga ati yakafita n'igihumbi cyo kunywa fanta. Nose abari kumpostinga ampostinga ngiye twabivuga. Yaragutwerera. Ahubwo nazongere no kumenyera. Irangurube mbesiri pumba. Ngo yatwerereye. Yegoye. Azatwerereye nyine. So bakunze ba Kigali 500 timo turagera ku musozo twibika ko tudakina n'abana dukina n'ababibi yakamwana ari mukumbuye ari kumwe na Keza nari navuze ati ndibuze aho hose ndinjira mu bikari muri toilette muri chambre ndebe ko hana ariho bana n'umugore ariko ubu namaje kwemera. She's my wife, Keza, my wife, so I love you so much. I'm gonna love you forever. Iri joro azasinzira cyangwa uraza umwanya mukunzi wawe muganiriza musanje cyo kurya amafanta biki? Oya tugomba kuganira kuko yarankumbuye nanjye nari mukumbuye. Iri joro ndakugurira kagurira. Kugira ngo nze gukora akazi kose. Brian asigaye yamamaza cyangwa bayita gute? Brian asigaye yamamaza. Nimbariro iki? Nyenzi ni supermanager Kaspera ngiye ngundagurira kuyona iyo na mwegurira eba akabariro ndagatera kabisa fresh umugore agatayishe ati merci beaucoup akabariro iyo na mwegurira ubona nshaka gukora akazi neza fata twagurira nka tubiri niyo mpamvu biza kuvanga ariko gurira arabizi azibanga yabwiye kariyo rikera kunda izi zangufu ndago yayingo ngo gorira ngo niyo nziza. So tugeze ku musozo w'ikiganiro ari cyo nshaka mubwira abakunzi banyu ndetse n'abakunzi ba Kigali 250. Aba followers ba Yakamwana so nari maze iminsi ndi bloke kubera lockdown murabizi bya lockdown namwe tuba dufite gushutinga amafilme uko abakinnyi bagenda baturuka mu bice bigiye bitandukanye. So twagarutse turi bashya mu minsi iri imbere. Abakunzi ba Keza abakunzi ba Yakamwana muradusanga muri filme yitwa Yeremiya Films muraze mudusanye mu nyewe na Keza wanyu Keza wa Yakamwana ntabwo ari uwanyu no wa Yaka. Okay, icyo nabwira abakunzi bacu nyine turabakunda cyane kandi nyine kuba mutuba hafi biduha nyine gukomeza gukora cyane. So babwira nyine ko nyene amasengesho yanyu urabona nyine mumbe hafi muri make mumbe hafi kugira ngo nzabone nibarutse amahoro
ubundi baho mukaza umwuzukuru wanyu ndi umukazana wanyu mbahe n'umwuzukuru wanyu nyine dukomeze tubane muri ubu buzima kandi mu gihe ubona mugenzi wawe akeneye ubufasha ujye umufasha turi muri guma mu rugo ariko mu gihe ubona ko hari icyo urushije undi tujye tugira umutima wo gutanga keza reka dusoze ariko hari icyo ntagenda nakubwiye yakayagiye abakunzi ba Kigali 500 babonye ya video barimo baravuga ngo urarwaye ngo umeze nabi ngo ari ingaruka wagize babwiye hari ikibazo gihari cyangwa ibintu ni fresh nta kibazo nangaruka yavuyemo ngibiki ingaruka ntazi kuko nago naguye hasi nyine yaransunikaga nkiramira nkafata igikuta ariko nago nigeze ngwa nta kibazo mfite meze neza umwana ameze neza mu nda kugeza iyi saha nta kibazo nta ngaruka nyine yavuyemo gusa nanjye kugira ngo nirinde n'ibyago sinzasubira kwa Murundi ntuzongere kumbaza Murundi njye na Murundi twararangizanyije nibyo nakubwira bahuza n'Imana yonyine abantu bagututse muri commentaire bakakucira ubwa Pilato Keza sinzi umugore ufite umugabo uci nyuma y'umugore abantu bamvuze ndabakunda cyane iyo muvuze bituma urushaho gukora cyane iyo umuntu akuvuga abatuma nyine ukora cyane kandi wumva ko uba wamvuze ariko ibyo nakoze uba wabirebye nicyo kinshimisha kuko utabirebye ntabwo wamvuga iyo ndebye rero biranshimisha wantuka utantuka njyewe ntabwo bimbuze kuguma ndi keza kandi ntabwo bimbuze ubuzima bwanjye mbayeho ndajya nkaryama ibibazo ngira mu rugo n'ibyanjye kuba wancira urubanza rero nawe uri ku isi niba uri umukobwa ukamucira urubanza kubiri kumbaho nawe ejo bizakubaho uzansika azamuka nanjye nzaguseka amanuka nyine mu buzima hari ubuzima ubamo bigasaba ko ugomba kwakira ibintu biri kukubaho nanjye rero mba ndi kubyakira niba unseka rero nyine nuko igihe cyawe kitaragera iyi saha ni yanjye ariko nawe yawe uzagera nta bindi bintu numva nabwira gusa abakunzi cyangwa abafana banjye nanjye ndabakunda abanyanga namwe nta kibazo ufitanye na kuko ntago iyo twite ntago ugomba kugira stress zo kuko iyo urakaye n'umwana bimugira ikibazo urumva nta bintu byinshi mfite cyo kubabwira reka tumureke Keza tuzongera tumugarure kuri Kigali 500 tuganire ibiri prevent yakadahari ko byabe kwa Murundi na finali aho yarangiriye n'ibyo atazibuka n'ibyo azibuka kuri Murundi reka tugushimire cyane mu kiganiro uhaye Kigali 500 murakoze cyane fate neza umugabo umwiteho mwoze mujyane muri dushe musige amavuta mufate neza hanyuma nakana gatere mu nda daramezi yikubise mararindwe nakazi kose nyine twashimire bakunzi ba Kigali 500 afukaze mwenye nitwa Cekecu isi yakamara gidakina n'abana kina nababi bimvuze ngo iki kandi subscribe like share ndetse na comment mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bibageraho buri munsi stay in touch kuri Kigali 500 ciao